uburyo butandukanye hari ibibica uwo munsi icyo cyumweru hari nabo bizica nyuma y'umwaka kwica buhoro ukagenda uko binywa bikagenda bikwica kugeza igihe umuntu anogoka nyuma y'umwaka. Ibyo rero ntabwo ndumva neza igihe umuntu waba bishyigikiye ngo atekereze inganda atekereze abantu bakora muri izo nganda ukuyemo abo byica umunsi ku wundi nk'uko bizwi nk'uko mubibona. Abo rero reba nk'uruganda cyangwa uburyo abantu bateguye ibyo binyobwa byaba ari mu ruganda byaba ari mu rugo byaba ari hehe byisha abantu uyu munsi birongeye wowe ibyo ukora ndavuga ahantu hamwe birongeye byisha abandi uwundi munsi ikindi gihe birongeye byisha abandi. I'm talking about the same place ndavuga ahantu hamwe birongeye byisha abandi ahandi ikindi gihe ukavuga ngo urakora ikize ariko noneho usibye wowe ubikora bikica abantu. Iki gihugu kiyoborwa gite? Igihugu cyareka abantu bagapfa gusa kikarebera cyo kiba ari igihugu ni igihugu gifite imibereho imeze ite? Ni nayo mpamvu bariya bashinzwe imirimo itandukanye ireba iby'ubuziranenge uvuga bakurikiranwaho babazwa ibyo babazwa nicyo bagiriyeho. Izo nzego zigiriyeho kureba ngo ibikorwa ibyo ari byo byose ntabwo byica abantu ahubwo ni ibifasha ubuzima bw'abantu gutera imbere. Bamwe muri aba rero ndibwira ko babifitemo uruhare ndetse bashobora kuba bafite n'uruhare muri izo nganda cyangwa se abafite izo nganda babahuma amaso bakareka ibintu byabo bigahita bikajya kwica abantu. Ibyo niko ntekereza ariko noneho bazabyisubiririza igihe bakurikiranweho ibyo ngibyo nibo bazabisubiza nta wundi wabibasubiriza. Si ibyo gusa n'ibindi tumaze iminsi tuvuga niba mubikurikira ibi biyobyabwenge abantu hari ibyo binyobwa hari ibindi by'ibiyobyabwenge abantu bahinduye mwagiye murabiririmba mubyita amazina y'igitangaza mugira mute birica abantu birica abana birica abantu batoya mu gihugu n'abakuru hari ababirimo ndetse birica abantu igihugu cyaberaho kugira ngo kirebera abantu bapfa abantu bacyo bapfa ntuvuga ngo hatazagira ubaza bakwiriye kubaza impamvu abantu bapfa ntabwo ari ukubaza impamvu ibyica abantu bicibwa. Kuri iyo ntambara rero abanyumva cyangwa n'ababirimo bo babyiteguye ntabwo abo turaza guhangana nabo nyine baraza kujya ku murongo uko bikwiye abantu bazi icyo bisaba baragishoboye ariko ibyo kujya kuzana imico n'imikorere yica abantu aho bayivana birabareba aho ngaho handi niba barabyemeye ibyo ntabwo bindeba ntabwo aho handi handeba njye n'umuyobozi w'iki gihugu ndareba iby'iki gihugu n'abanyarwanda no gukorana nabo kugira ngo bashobore kumenya ibibafitiye inyungu n'ibitabafitiye inyungu. Ushaka rero kurenga amategeko cyangwa gukora we kubera ko agomba gukora uko yifuza ibyo ari byo byose
aba ari byo bishyirwa imbere, abo ngabo bazahangana n'ababishinzwe kubishyira mu buryo. Hari ikintu nabonye mu byo nsoma n'iki kugira ngo bijyanye n'ibyo abantu bibaza, ariko se uko bikorwa, kunenga uko bikorwa, uko bishyirwa, ndavuga uko bikurikiranwa, uko abantu bafatwa, uko bagira bate, uko bagenzwa, bishobora kuba birimo ikibazo uko abantu bavuga ibyo mbona. Ibyo niba ari ikibazo, ni ikibazo gitoya ugereranije n'ikibazo kiriho gishaka gukemurwa, ariko nacyo ni ikibazo gishobora gukemuka. Inzego zibishinzwe baba bakora ibintu bitari byo, bakwiye kubihindura, ariko ntabwo byavana abantu ku ntego yo guhangana n'icyo kibi abantu bagomba guhangana nacyo. Ibyo kujya abifuza ko abantu babirwanya, ariko babivuga neza, bogeza babirimo, icyo ni ikindi kibazo cyoroshye gukemura. Thank you, sir. We'll take the next question from Kenzie. Thank you, Your Excellency. I am Kakoza Nkuriza Charles, known as KNC, from TV1. Your Excellency, it's over a year since Washington Peace Agreement. But till now, FDLR, it is a threat to Rwandan security. Of recent, we heard of new cantonment and surrendering deal for FDLR and DRC Congo. And the Congo is putting it out as a commitment to the Washington Peace Agreement. Your Excellency, does Rwanda see it as the neutralization process that was put into that agreement, or it is a political trick? Thank you, Excellency. Yeah, this problem of FDLR and other associated problems we have in the region, we have in Eastern Congo. First of all, it's not complicated. It's not difficult to understand what really is at issue. And this is a problem that has been there for 3 decades now. The whole world has Asia, name it. Africa, of course, where it is happening. For those who follow and want to really understand, minus the reason, the facts of the problem is known. Efforts. Before that, over but ask yourself whether they do. But that is all. There are problems added
no ku nzego za leta zishinzwe ubuziranenge n'ubutumwa muha abaturage bijyanye n'iki kibazo. Murakoze. Kuri icyo kibazo tureke kwibaza gusa ibivugwa. Kwibaza ibivugwa, abantu bavuga ibintu bashatse ibyo ari byo byose bitewe n'imitekerereze yabo cyangwa uko bifuza. Ariko ku bivugwa twongereho n'ibigaragara n'ibyo tubona noneho biba. Hari ibyo binyobwa bidafite ubuziranenge na gake ndetse bihita n'abantu, twahera aho ngaho twakwibaza, ariko ibi nibyo byica abantu, byisha abantu, tugaheraho honyine. Igisubizo ugishaka wese aragifite. Byica abantu, byisha abantu, ndetse batagira umubare. Niba mukurikira rero nyine amakuru nk'uko bamwe muri mwe mugomba kuba mukurikira, ntabwo ari ukuvuga ngo hapfuye abantu 2 gusa uyu munsi, ngo ejo hapfuye undi umwe. Barapfa ari 20, 30, 50. Hari ubwo hapfuye ari hafi kugera mu 100. Ndavuga ku munsi umwe. Ugiye gushyira hamwe abamaze gupfa mu mwaka, urabyumva uko abantu bangana. Mbere yuko ngera kuri ibyo bindi by'inganda by'abakozi, tubanze dusubize ikibazo cy'ubuzima cy'aba bantu. Ese turashaka inganda n'abakozi bazikoramo bari buhitanwe n'ibikorerwa muri izo nganda, cyangwa turashaka ibihitana abantu batwaye mu nganda kugurisha ibikenewe n'izo nganda, ukajya muri izo nganda ugatwara ibyo inganda zikoresha, warangiza wataha wakwifuza gufata ku byavuye mu byo watwaye mu nganda ukahagwa. Ibyo ni ubuzima abantu bakwiriye kuba bemera bakurikira. Ariko noneho wenda turavuga ibya hano gusa, nabyo kandi bifite agaciro, ni nabyo duhereyeho. Ibyo binyobwa byica abantu nta nubwo ari ibikorerwa hano cyangwa ibituruka hano gusa, hari n'ibituruka hanze. Ibituruka hanze bizuje ubuziranenge bikica abantu. Maze mu kwica hari uburyo butandukanye. Hari ibibica uwo munsi, icyo cyumweru. Hari nabo bizica nyuma y'umwaka. Kwica buhoro ukagenda uko binywa bikagenda bikwica kugeza igihe umuntu anogoka nyuma y'umwaka. Ibyo rero ntabwo ndumva neza igihe umuntu waba bishyigikiye ngo atekereze inganda, atekereze abantu bakora muri izo nganda, ukuyemo abo byica umunsi ku wundi nk'uko bizwi, nk'uko mubibona. Abo rero reba nk'uruganda cyangwa uburyo abantu bateguye ibyo binyobwa, byaba ari mu ruganda, byaba ari mu rugo, byaba ari hehe, byisha abantu uyu munsi. Birongeye wowe ibyo ukora, ndavuga ahantu hamwe,
birongeye byisha abandi uwundi munsi ikindi gihe birongeye byisha abandi. I'm talking about the same place.